Stop! Haguruka upigire bekese, haguruka. Mwigeze ntakoreka mpaka ngo mukwiye kuja murahora muratemira ibya gerevani sipere. Ongera uhuhe, mpereza inkoni yawe, ubikore neza. Ndabikora neza. Hamurukutu watu njororo, hamurukutu watu njororo. Neza. Ayo urira iki giti, ibintu byose uba wabiciye amazi wowe. Urira iki gifuka nari mfashe, shakamo umugozi, ndakwereka icyo uragukoresha, ariko tatamura neza, mpeka mpeka. No mu Cungira. Tatamura urwo mugozi. Ubu mpaye inkoni yawe, ntabwo turasi nanjye mute. Murabona ko koma. Tata urangwishije. Vuba tuva mu zawe. Ikirerera singasanga utujumba batatumaze, ariko gurumira hano. Ahanza nk'utahageze neza. Nze kangereyo ndebe. Komera. Mwiriwe, mwiriwe. Mbona sikuje kare n'ubundi mugiye mu nama. Oya, ntabwo tugiye inama, papa. Nabonye konje, ubu ndi muri konje. Ndi muri konje rwose. Namwe ejo bundi ndi wari uyivuye mora. Nta kibazo, ntereka ndi ya bonani, ariko ngira imise mbona indi aka kanya. Ndetse nari menyeye uzaga amajoro ngo muri mu maraporo n'ibiki. Ubu ni inama, ni konje bampaye nk'iy'icyumweru. Nk'iy'icyumweru rwose. Ariko aha hantu naho ndi kuhasubiranya. Ariko papa, ubona guhora uboha imizinga, uyisiga amase, ugira ute, urabona koko ibi bizakugeza ku ki? Hari ubuki ndabona muri iyi nzu. Rwose mwana wanje, twagize abavumvu bo ntiyabaga igihe baririye ku rujo. Nyine irivuyemo ndiguraga agatabi. Ese ubwo urumva bwaboneka bute mu nzu? Cokoze mbonye umuntu wanyishingira ku tabi, bwaja buraboneka da. Papa, nimba ikibazo ari ako gatabi, uranyumva? Reka nkwereke agatabi. Ita. Akira ngo amafaranga uzaza ugura agatabi. Oh. Rwose, ariko njye mbona ubuki muri iyi nzu kwa papa. Ntabwo urongera kuganya. Oya, wigira ikibazo, ayo ni amafaranga yo kugura agatabi rwose. Nimba ari ibyo, n'inzuki ndazizana mu nzu. Oya, nta kibazo rwose. Nta kibazo. Ikintu cyitwa Urakoze. itabi ntikizongeye kuba ikibazo. Ampaye ndarangura. Ubwo rero umuyobozi wanjye aragira ati: "Mwana wanjye." Umuyobozi wawe? Umuyobozi wanjye. Turumva muri konji, ukagaruka mu kazi, uzanzanira inzoga bita butunda, nyikunda kubi. Butunda? Butunda, butunda. Nanjye mpita mubwira nti, umuyobozi wanjye. Noneho tuza wazakamujanira da. Byaba ari byiza. Kubera ko ejo ndaca ibitoke ntare, ubwo urwe rero narumutarira mu kibindi, akaba arimwo mpogera. Si nanjye mu bantu bagiraga urutoki rwiza rw'ingaga. Nzovu. Uriya ntari umuntu ushaka kuntemera igitoki. Aragitema. Umva, itonde. Itonde. Agishize hasi. Haruguru. Ndaca ruguru tumutangatanga tumufate. Stop! Yego sha. Namufashe papa. Akira. Fata. Haguruka! Ukwigere bekese. Haguruka. Mwigeze ntakora kapakangwa mukwiye kuja murahora muratemira ibya gerevani. Jibere! Papa kicara yabuze kugura agatabi. Mumbabare. Jibere! Ushaka ngo tukwicire aha? Nimba ari inzara uza gusaba. Yewe kwihaniraga byashoboka. Cyaha! Mwambabariye koko. Ntameza abantu n'umugore. Ariko genda. Jibere hoki! Gifate neza sha, fata. Iminsi yanyu ihoraga ibazwa. Nyamaze nawe byakuba. Nyabunagira gake. Nyabunagira gake yuri kumbabara. Kinushika. Kigucika. Muri karitsiye dutema muzacika. Wewe ibyo muzakora byose muzariha ibintu byose mwagiye muratwika. Zamura papa. Ubu si nkawe ntufite amaboko. Oya ntufite amaboko. Mwambabariye mutane. Vayo. Akira. Mwambabariye mutaneza koko. Ahubwo nzovu. Nese ubusha. Tukijameye kwa mudugudu si. Mungirire kwa mudugudu. Oya mudugudu ari mu mahugurwa. Mwangiriye muwe. Ariko nzovu. Ariko nzovu hari ikintu ntekereje. Nzovu nawe. Anda vayo. Tugende. Vayo. Icare hasi. Hasi. Itonda ariko. Eguka. Kweguka uriko wicaye hasi. Ariko kufite imikino sha. Kufite imikino. Haguruka nkwereke. Taruka inshuro eshatu. Urugo ufite imikino. Zapfubye ongera. Abikoze neza. Abikoze neza davuze. Shira hasi gito. Abishyire hasi. Hanagura intoki. Hanagura. Huha. Iki gifuka nari mfashe. Shakamo umugozi ndakwereka icyo uragukoresha. Ariko tatamura neza. Oya kanze nkwereke. Meka. No mu mugongo koko. Simbiza. Uco. Kandi umutura hasi papa ndakwica. Uncungire. Ndagucungira. Tatamura ugo mugozi. Ubu mpaye inkoni yawe nabutura hasi nanjye mpite. Murabona ko koma. Tata. Urangwishije. Uretse uva mu nkwereke. Oya buretse nkwereke. Mbabare ngo subiramo basi subiramo mbabarira. Ariko sha uriyiga ntago mba nanariye subiramo. Ye. Ibyo bikora upfukame. Amabuye arimo kunyica. Rwose. Witonde rero shaho. Ibintu by'ubucabiranya. Okay, manze neza. Ubona bikwe nk'ibuye rikuru. Bakose nzovu nawe koko tujya dusangira. Sangira n'ibisambo. Mfite akazi gakomeye 400,000. Bo, uko mugozi gushayike mw'ico gitoki ugiheke. Ntizirika nkeke. Shiramo. Ibyo nkubwira ntabwo uri Ndimo kubisobanukirwa. Ndabyumva none. Uheka mu mugongo. Ngo ntimwakoresha amaboko ganyu n'amaguru ganyu mushaka ibyo mwajya. Itonde rero. Ubwo si uzi ukadusaba kugira ngo twibe. Ugikuye hiryo buye. Sinzovu, ibi bya katsi ntayabikuza nk'umunwara. Oya, ariko shayika, shayika, heka mu mugongo. Ibi rero bibwiraga ngo ntiba mpereza inkoni yanjye kuti akira afande. Akira afande mu Yeah. Ko n'icyo urimo kugita cyangwa Kimuhe, kimuhaye. Urukiko mu kandi kize kure. Haguruke se. Haguruka. Buduka, buduka, zana nkwereke. Fashe iyi nkoni. Papa yayigukubita urahita ubundi. Ariko si ubwo koko namwe b'ababyeyi nibi muri kunkorera? Sha, itonda, nje ntabwo nta nubwo ndanabyibutse. Murabizi ko leta ije yabahana koko. Ntabwo nzongera gufata umujura ngo mujane mu buyobozi. Si ngo ndi kukujana babe baragusabira imbabazi. Ongera uhuhe, mpereza inkoni yawe gakeze rero ubikora neza. Ndabikora neza. Hamurukutu watu njororo, hamurukutu watu Cheza njororo. neza. Agiye baceza bati. Ayo urira iki giti, ibintu byose uba wabiciye amazi wowe. Igiti. Urira, panda vizuri None wewe. iki muzehe iki? N'umuhoro se? N'umuhoro nyine nushaka kugukata. Kuwa gugendanye. Hagarara hano. Atava gucika. Sunika. Kira. Buritinze, ariko buritinze. Irapfubye, zamuka. Abaribo batuma imbwa ziraza. Kandi ubundi weho mba nagezeyo bakantegeka n'ikindi. Mwambabari. Nyine cumbukura, zamuka. Ariko sa ntabwo wumva, zamuka. Ayiwe, banyikiye umugabo we. Bose ni mwambabari. Sheri. Ariko kukubabara. Byageze. Icyo gisambo, icyo gisambo. Ibi ni ibiki? Cyabaye iki? Mbabwire ikimaze. Ibyo ni ibiki? Ibisambo. Dore njyewe inzu za Narindi hano. Mukubite, mukubite. Ndebera, ndebera. Ese kuki? Oya, ndekere. Umugabo yabisoboye. Itonde weho. Bayitwaye, mumukubite. Kubita. Haguruka. None se Kubita ariko. Oya, oya, rekera aho ngaho nawe. Ngo Haguruka sheri. Ese murumva rasi. Njyewe ngeze mu rutoki rwanjye nsanga yagishize ku butaka. Akareka ibyo ntabwo ari byo. Yabimazemo. Njyewe muri gitoki cyanjye. Reba inzu ni kuri Oya. utoboye. Ntabwo umugabo wanjye ari umujura. Oya, ntabwo ari umujura. Uyu ni uwawe? Ntabwo niba Umugabo rwose. wanjye. Ntabwo niba. Ni weho wasanze uyu mujura? Oya, mudekere umugabo. Oya. Umugabo n'uyu, n'uyu. N'uyu sha. N'uyu. Abandi ni aba ngaba. Yewe. Rero uko mundeba. Koko si sha, ni umugabo wawe? Muze. Umugabo wanjye byageze. Dore ubwiza bwapfuye ubu. Urashaka igisambo nk'iki? Nise yabibye. Ubu niwe wasanze ugu mujyoko, ubu uyu nguyu azakumarira iki? Ntabwo yiwe sheri wibye. Oya, barambeshyera rwose. Ari no kuhakana no guhakana. Ndakubita, oya, turamuboha. None n'ubwa mbere. Njyewe Ntabwo ari ibintu. Inkoko zacu yarazimaze. nka n'igitoki cyanjye. Kubita we. Turakuboha, turakuboha. Kubita we. N'ubwa mbere n'ubwa nyuma rwose. Oya, tuboha. Umbabarire, umbabarire, umbabarire. Kubita. Oya, mumbabarire, mumbabarire, nimumukubite. Ushaka imbabazi si N'ubwa mbere n'ubwa nyuma. Mwamureba ukiriye aho koko. N'ubwa mbere Bo. n'ubwa nyuma. Andavayo. Murababarira se? Vayo nkwereke iby'imbabazi. Itaba umusaza wumva ibyo akubwira. Ariko ntibongere kumukubita, nimumukubite. Nawe ukajya kumukubita. Ngwino nkubwire gato. Ndaje sibaho. Noneho nzovu, Koko buramukoresha utundi tuntu. Reka muhe igihano nanjye. Ariko si mumuvunishe basi, mwamutwese biriya bintu. We nawe mukubita nawe. Haguruka ugende ukora amakeri usimbukana n'ibyo bitoki. Makeri usimbuka. Utirukanka se. Hasi. Atagucika, atagucika. Ni wowe watuzengeje. Kora makeri vuba vuba. Ntagiye vuba. Kora makeri nimba ushaka ko nkubabarira. Cyikorere. Kora genda usimbagurika. Ntucike ariko. Oya ntago ducika. Yego. Yego. Rekeraho. Kora pompaje. Ryama kwa kumuntu n'igitoki. Gira vuba se. Rebe di. Kwa ryama. Yego. Dore dore. Mera neza. Kutwiba reba. Pompaje ntabwo uyizi. Inshuro 5. Manuka. Igitoki dore nacyo nashyiraho. Eh, Asore. 2. Dore dore. 3. 4. Okay. Haguruka vuba vuba. Tangira ahubwo. Ariko tugenda ako none njye si Ugende hehe se none sindandikira umugabo wanjye hariya. Ahubwo uje kare tute twamugagaza. Kandi nawe icyo nkubwiye Biriya bintu cyo. mwamukoreye ntabwo mwanyuzwe mwagiye mugiye. Nyine tujye misisi nkubwiye nawe aho imbabazi ze tugiye kuzigira. Ni izihe mbabazi? Anda hano nyine tuzige. Ne. Aho kubona ni nkaho twamubyagije. Kandi nyine kuko n'umugabo wawe. Umugabo wanjye nyine si kumva naza kubeshya. Turi mu mbabarira. Yakogoroje iki sha? Twese basi gushaka amafaranga. Ariko rero turakibishyura kiriya gitoki ni ukuri ariko. Ariko ikuremo ubwana cyangwa ngenda mwice. None se Murindagize. Mbese uranyinginze mu magambo. Hapana, shaka ukundi kuntu nsaba imbabazi. Magambo sa magambo havagamo iki? Twese muze mbigenze uko byaba. Bigenze. Ako sha. Menzi wanyu hari urukiryi rwibarukaga abana beza. Naho ubundi umugabo wawe ni igisambo. Uzi ntabwo umugabo wanjye asanzwe ari igisambo buriya se. Angire mu rutoki. None se bamufatiyemo cyangwa bakimwikoreje abajura? Ye utangiye kumuhakanira. Oya, ndi kukubaza nuko ntazi. Nyine weho dore. Kugira tumubabarire n'abantu batari bahurura ngo babe imbaga. Nivuga nk'umuntu ari kukuze sha. Nyine reka tugire tuzane mu rugo turebe uko twagiranye. Noneho Nzovu agiye kumukuramo umwuka. Ariko nyine wowe humura ntunyemerera Nzovu nawe arahita mwunamuka. Kanze ibi yewe data we nari nzi ko si buntu byangereye mu mufuka gutya. Ntacyo uradutamira. Ariko mwahita mumubabarira. Nta kibazo rwose. Mbese usiga ubwiye Nzovu akaba aretse kumukubita hari ikibazo kugenda ko turi bujyane. Oya kanze nawe nabona tuvuye aho ko biri kose aramureka. Arahita abimenya. Arabizi. Ndahana. Arabizi. Hogi.